Mwaramutse mwese. Icyumweru cyiza kuri buri wese. Iki ni icyumweru cya kabiri cyo muri guma mu rugo ya kabiri. Dukomeje gushima Imana uko mubibaho byose tugomba gushima Imana. Uyu munsi dufite gahunda iteye gutya. Tugiye gutangira dusenga Imana hanyuma turirimba indirimbo imwe. Niturangiza turumva ibice by'uyu munsi hanyuma tuze kumva ubutumwa bwiza turangiza ntago turi bugire inyigisho ndende cyangwa se amateraniro maremare kubera ko turi muri guma mu rugo ariko ndagira ngo buri muntu wese aho ari yaba aryamye yaba yicaye aho ari yaba ari mu gikoni ateka ko turi mu rugo mwongere mwishyire muri uyu mwanya wo kumva ko turi mu mwanya wo gushima Imana no kuyihimbaza kuko ni umunsi wo ku cyumweru kandi umunsi Imana yaturemeye ngo tuwishimiremo kandi tunezererwemo. Ndagira ngo rero aho uri hose uyu munsi twongere gufata umwanya wo gushima Imana no kuyiha icyubahiro kikwiriye ko mu bibaho byose tugomba kuyishima. Ndagira ngo rero dutangire dusengana mwese duhuze umutima dusenge hanyuma turirimbane indirimbo tugiye kuririmba. Tuguha ishimwe n'icyubahiro Uwiteka Mana yacu kuko ibihe byose uhora uri Imana yacu. Tugushimira urukundo rukomeye wadukunze gatanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Tugushimiye kandi yuko waduhaye impano y'ubuzima tukaba tubyutse tumeze neza dutangiye umunsi mushya. Tuguhaye ikaze rero kuri uyu munsi kugira ngo izina ryawe ryubahwe kandi ubwami bwawe buze mu isi yose. Ndabizi ko bamwe batangiye gushyira hejuru izina ryawe basenga kuva mu gitondo, abandi ntibarabyuka hirya no hino mu isi, abandi niyo bagitangira kujya muri uwo mwuka wo gusenga, ariko turakwinginze ngo uyu munsi wose w'umunsi wo guhererekanya amashimwe izina ryawe ubane natwe muri aya materaniro, ubane n'umugaragu wawe uri butubwira ijambo ryawe, ubane n'abaririmbyi, ubane na buri wese kugira ngo uyu munsi ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Ngwino mwuka wera uterane hagati muri twe kandi utunezeze mu izina rya Yesu. Amen. Karero dufatanye indirimbo ya 371. 371 iravuga ngo Yesu ndi uwawe nyakira n'ibyanjye mfite byose. Indirimbo ya 371. Yesu ndi uwawe nyakira n'ibyanjye mfite byose. Nge ngukunda nkwizigiremo meze nkuyoboke uwayibyanjye uko bingana nga Nga
Ubuhamye bihimbaje uhaye ibyanjye uko bingana Mwami wanjye mwiza unkunda unyiharire nguhaye uhaye ibyanjye uko bingana Mwami wanjye mwiza unkunda Mufashe dushimira abaririmbyi bacu baririmbye neza Imana ibahe umugisha indirimbo iratubwira ngo duhaye Imana ibyacu byose uko bingana ntabwo ari isengesho ryoroshye kuko kenshi dukunda kuririmba bikoroha tukavugisha amagambo amagambo akomeye tukayavugisha ururimi rwacu ariko ni ikintu gikomeye kubwira Imana ngo haye ibyanjye byose uko bingana ngo mwami wanjye mwiza unkunda ngo unyiharire abari wowe unyitegekera unjye imbere ungende imbere untegeke nange ndabyemeye ngo haye ibyanjye byose icyo ni ikintu gikomeye ngira ngo buri muntu wese yatekereza umaze kuririmba indirimbo ukibaza niba byose byose umaze kubimuha kandi wumva biguteye umwete bikunejeje ndagira ngo rero tujye mu kindi gice tugiye gusoma ibice gice cya mbere turagisanga mu gitabo cy'abami igitabo cy'abami ba mbere ibice 19 turava ku murongo wa 19 tugere kwa 21 abami ba mbere igice cya 19 kuva ku murongo wa 19 tugere kwa 21 kadusome mu izina rya Yesu haravuga ngo Eliya na Elisa basezerana Nuko avayo aragenda asanga Elisa mwene Shafati ahingisha inka zizirikanijwe ebyiri ebyiri mu mirongo 12 ahagaze ku murongo uheruka Eliya akeberezaho aramusanga amunagira umwitero we maze Elisa asiga inkaho arirukanka akurikira Eliya aramubwira ati ndakwinginze Reka mbanze njye guhoberana na data na mama mbone kugukurikira. Na baramusubiza ati subirayo. Hari icyo ngutwaye? Nuko arerera kumukurikira asubirayo yenda inkebyiri arazica atekesha inyama ibiti by'imitambiko yazo agaburira abantu bararya ahera ko arahaguruka akurikira Eliya akajya amukorera. Cyo ni igice cya mbere dusomye. Cyo cya kabiri cyo turagisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 4 ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 4 umurongo wa 18 turageza kwa 25 Ishe cya kabiri kiri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 4 kuva ku murongo wa 18 tugere kwa 25 nabwo reka dusome mu izina rya Yesu haranditse ngo Yesu atora abigishwa be ba mbere agenda iruhande rw'inyanja y'i Galilaya abona abavandimwe babiri Simoni witwaga Petero na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi Arababwira ati "Imunkurikire nzabagira abarubyi babantu." Uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira. Yitumye imbere abona abandi bavandimwe babiri umwe ni Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se bari mu bwato hamwe na se Zebedayo bapfundikanya inshundura zabo arabahamagara. Uwo mwanya basiga ubwato na se baramukurikira.
Yesu agenderera ab'i Galilaya hose, abigishiriza mu masinagogi yabo, ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami, akiza n'indwara zose n'ubumuga bw'abantu. Inkuru ye yamamara Isiriya yose, bamuzanira abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe n'abatewe n'abadayimoni n'abarwaye ibicuri n'ibirema arabakiza. Abantu benshi baramukurikira bavuye Galilaya ni Dekapoli ni Yerusalemu ni Yuda no hakurya ya Yorudani. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Imana ishimwe. Dukomeje amateraniro yacu, tugiye gufatanya indi ndirimbo mbere yo kwakira ubutumwa bwiza. Turaririmba indirimbo ya 99 muzagakiza, ivuga ngo nshatse kugukurikira. Indirimbo ya 99 mu ndirimbo zagakiza, ivuga ngo nshatse kugukurikira buri munsi Mwami Yesu. Korari n'ubundi mfashe 99 muzagakiza. Nshatse kugukurikira uri munsi Mwami Yesu, mu gihe cy'umunezero ndetse no mu mubabaro. Ubwo Mwami, ubwo watubanjirije, tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Ubwo Mwami, ubwo watubanjirije, tuje tugukurikiye, tuzi rwose kuri hafi yo kutugeza mu ijuru. Sinahora mbaririza urugendo rwawe Yesu, cyangwa se ngushidikanye kugukurikira Yesu. Umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu, no gukomeza iyo nzira wayimenyesheje. Umurimo wanjye nuwo kugukurikira Yesu, no gukomeza iyo nzira uko wayimenyesheje. Mu gihe hagize icyaza kikanesha inzira yawe, cyangwa kikandemerera muri urwo rugendo mfite, musaze uzaza uca uwo mugozi, uzaza umboshye umutima. Njye nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukoreye. Usaze uzaza uca uwo mugozi, uzaza umboshye umutima. Njye nezezwa no kubohorwa, nkabona uko ngukore. Urandinde ura
urandinde mwami Yesu, urandinde ntunga nirizimiga utingwino mwana wa utingwino hasigaye umwanya muto kukuzahozwa ibyo byose ugezi wanjye mwijuru utingwino cyongwino mwana wa utingwino hasigaye umwanya muto kukuzahozwa ibyo byose ugezi wanjye mwijuru amen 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 amina Imana ishimwe cyane amen tugeze mu mwanya mwiza wo gusenga nanone murabizi yo turi muri amateraniro asanzwe tugira umwanya wo kwizera tugasengera ibyifuzo bitari bimwe tugasengera abo turi kumwe duteranye nabo tugasengera abakure tugasengera abahafi tugasengera ibyifuzo byacu reka rero muri aka kanya twongere twinjire muri wa mwanya wo kwizera nkuko tujya tukora dusengera ibyifuzo bitari bimwe nubundi ndi busabe pastor wacu atwinjize muri uwo mwanya kuko nubundi ajya dusengera gasengera ibyifuzo byacu reka nubundi rero aho turi twizere ko Imana yo mwijuru iri kumwe natwe kuko yitwa Emmanuel Imana iri kumwe natwe niko Kristo yaje yitwa kandi ni Imana imanurwa no kutugirira neza no kudukiza reka rero twinjire muri uyu mwanya niba ufite icyifuzo ugishyira imbere y'Imana niba urwaye ubwira Imana uti Mwami Imana uri Jehova Rafa unkoreho unkize dusengera ibyifuzo bitari bimwe niba hari ibikuyo bikuruhije n'ibikuremereye uyu ni umwanya wo kwizera uhagararamo wizeye hamwe natwe kandi Imana irakugirira neza amen kandi dufatanye dusenga Imana kandi nsabe buri muntu wese urimo kumva ubutumwa urimo kumva uri muri iteraniro musabe yongere azamure kwizera kwe atekereze kubyo yifuza gusengera ko twese iyo tuje imbere y'Imana tuza dufite ibyifuzo bitandukanye uwabarwaye azamure kwizera ko yizera yuko Imana igishobora gukiza kuko Yesu Kristo ko yari kera niko ari n'uyu munsi niko azahora iteka ryose waba afite n'uwarwaje waba afite n'ikindi kibazo kimuremereye waba afite ikintu cyose kimugoye uyu munsi uzamure kwizera kwawe wike ko Yesu yatubwiye ngo niyo wagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi ngo wabwira umusozi ukava imbere yawe rero dufatanye gusenga kandi Yesu yaratubwiye ngo babiri nibahuze umutima kugira icyo basengera wumve yuko duhuje umutima nawe wowe ushyize imbere y'Imana icyo cyifuzo cyawe hanyuma dusenge Imana kandi twizere yuko hari ikintu izakora dusenge Imana turagushimye mwami Imana yacu waduhaye isezerano yuko babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryawe nawe uzaba hagati yabo kandi waduhaye isezerano uratubwira ngo babiri nibahuze umutima kugira icyo basengera nawe uzagikora uri mu ijuru reka imbaraga z'Umwuka Wera zimanukire kwegera buri muntu wese urimo gusenga muri kano kanya kwerekejeho umutima kwereka ibibazo bimugoye reka muhuze umutima n'umuntu wese urimo gusengera ko arwaye cyangwa asengera umurwayi afite iruhande rwe cyangwa kureye ariko akunda tuvuge ngo imbaraga z'Umwuka Wera zimanukire ku mibiri y'abantu bawe bose turimo gusengera abarwaye indwara z'uruhu abarwaye indwara z'amaraso abarwaye indwara z'imitsi abarwaye indwara z'amagufwa abarwaye indwara zo mu mihogo abarwaye indwara zo mu nda abarwaye ibibyimba abarwaye amakanseri ubwoko bwose bw'indwara mwami Imana yacu abantu bazamuye imbere yawe imbaraga zimanukire kubukiza kandi mu izina rya mwami wacu Yesu Kristo ubwo turimo gusengera umwanya w'uburwayi turasenga ngo isi yose urayibona muri kino gihe iri mu iterabwoba rya coronavirus turasenga ngo imbaraga zawe zimanukire guhagarika coronavirus irya no hino ku isi mwami uko imibare yagiye izamuka buri munsi tukumva active cases zigenda zijya hejuru ahubwo noneho tubibone reverse tubone imibare igenda imanuka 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 igana kugushira kwayo
kandi imbaraga zawe zikora uwo murimo kandi wigaragaze nk'Imana koko. Kandi mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo, Umwami Yesu waratubwiye ngo abarushye n'abaremerewe baze bagusangira baruhura nsengeye umuntu wese ufite ibintu bimuremereye ku mutima, ufite ibibazo bimugoye. Uziko muri no minsi hari abantu benshi bafite ibibazo by'imibereho, harimo abantu benshi babuze akazi, harimo abandi bafite business itagenda neza, harimo n'abafite izabaye zihagaze. Turasenga ngo abantu bose turishe imitima yabo bibutse kuri Imana, kandi Imana ibakunda, kandi Imana ishobora byose. Kandi mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo, iyo tuje imbere yawe tuba dufitemo n'abandi bantu benshi bakigendera mu byaha, turasenga ngo umuntu wese waba akiri mu byaha, imbaraga zawe zimanukire kumufata, imbaraga zawe zimanukire kumwemeza. Abari mu businza, abari mu busambanyi, abari mu mashyara, abari mu nzangano, abari mu ntambara z'uburyo bwose, umanukire guhindura ubuzima bwabo ubahagakiza. Kandi mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo, turasengera n'umuntu wese waba arimo kugendera mu ntege nke nubwo yakijijwe. Turasengera ba bandi barimo kugenda bagukurikiye ariko urenga bahinguka. Turasengera ba bandi bafite ibibazo byinshi barimo kwibaza mu gihe nk'iki ngiki bumva bagiye kubivamo, ubambike imbaraga. Kandi natwe twese dufite imbaraga zawe tugendera mu bushake bwawe, twambike imbaraga z'umwuka tuve mu bwiza tujya mu bundi, kuko kwagukomeze kubana natwe. Kandi twese uduhe kugukurikira tumaramaje, uduhe kugukurikira mu mbaraga, uduhe kugukorera Mwami Imana mu buryo buhesha izina ryawe icyubahiro kandi bugahesha abantu bawe umugisha. Wumve gusenga dusengeye imbere yawe, ukomeze kubana natwe, ukomeze kwihesha icyubahiro, natwe ukomeze kuduha umugisha tuwuhesha abantu bawe, kandi uha umugisha ijambo ryawe tugiye gusangira. Imbaraga z'umwuka wawe rizeho. Buri jambo ryose nirigufi nirirerire, amagambo yose yambika imbaraga kugira ngo yashyiremo ubugingo abantu bose bagiye kumva ubutumwa, ababwumva uyu munsi n'abazovumva ubundi, iri jambo rizabungure kandi ribatere imbaraga. Ku byose ni mu izina rya tubisabye Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Bene data, dufatanije ijambo ry'Imana kuri uyu munsi, ndongera kubasuhuza mbabwira ngo mugire icyumweru cyiza. Iki ni icyumweru cya kabiri duteranye turi muri Guma mu rugo ya kabiri, nk'uko twahise hano i Kigali kandi n'ahandi henshi ku isi. Abantu benshi nuko bameze, kandi ndagira ngo nongere mbatere umwete, nongere mbihanganishe, nongere mbakomeze, kuko igihe nk'iki ngiki kijya kibaho, abantu bakaguma mu rugo kubera ko barwaye, bakaguma mu rugo kubera ko ubushomeri bwaje, bakaguma mu rugo kubera ko bagize ibibazo. Ariko ikintu kinejeje nuko no mu gihe nk'iki ngiki umuntu ashobora kukinezerwamo. Nagira ngo rero mbabwire ngo hari ikintu kimwe iteka ryose tugomba kuzirikana. Ijambo ry'Imana ratubwira ngo turi abantu Imana yaremye ituremeye imirimo myiza iyo yiteguriye kera ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu. Ijambo rya kabiri muri Zaburi 139, umwanditsi wa Zaburi Dawidi akavuga ngo nkiri mu nda ya mama iminsi yanjye yose wari uyizi kandi yanditse mu gitabo cyawe. Ndagira ngo muhuze ayo magambo yombi. Imana yari ibizi yuko ugejeje iki gihe cy'ubuzima bwawe hazabaguma mu rugo. Iyi minsi yose tuzaguma mu rugo tutagenda, tudakora cyangwa dukorera mu rugo, Imana yari ibizi kwizabaho. Kandi Imana yari ibizi igena imirimo myiza uzakoresha iyo minsi kugira ngo ye kugupfira ubusa. Ndagira ngo rero mbwire buri muntu wese ngo ntuzicwe n'irungu, ntuzicwe no kurambirwa, ahubwo ubaze Imana, kuko yo muri gahunda yayo. Ntabwo yari iyobewe, nta nubwo byayicitse, nta nubwo byaje itabibona, yari ibizi ko iki gihe uzaba wicaye mu rugo kandi iminsi yawe ufite icyo urimo kuyikoresha muri ya mirimo myiza yiteguriye kera ngo uzayigendere muri Kristo Yesu. Ndagira ngo rero mbatere umwete mwese, buri muntu wese aho ari, nubona wicaye ntuzicwe n'irungu, nubona wicaye ntuzapfusha umunota n'umwe ubusa, ahubwo ujye ubaza Imana iteka ryose ngo ariko Mana, iyi minota ujya kuyongera ku buzima bwanjye mu gihe nk'iki wagira ngo nyikore imiki. Njyewe nkunze kubwira abantu ngo kuvaho nakirijwe, kuvaho nakiriye Yesu, hari ijambo rimwe ritakiba mu buzima bwanjye, ikintu cyitwa irungu, ikintu cyitwa kubura icyo ukoresha igihe. Kuko iteka ryose iyo ntafite icyo nkora, uretse ko atari kenshi, mba mfite icyo nkora kubera yuko mba mbonye umwanya mwiza wo gutumbira Yesu, wo kuganira na Yesu, wo kuvugana na Yesu, nta kindi kintu ufite kimbasa umutima. Mba mbonye umwanya mwiza wo gusoma Bibiliya yanjye, nkayitekerezaho nisanzuye, nkamara amasaha n'amasaha ndimo kuyisoma nkaryoherwa nayo. Mba mbonye n'umwanya mwiza wo gutekereza ku byo nkora, nkabishyira kuri gahunda, nkabisengeraho, nkunguka ibindi bitekerezo, nazahaguruka ngiye kubisubira kubikora.
nkasanga noneho nshobora kwihuta kuko nabonye umwanya wo kubitegura. Ndagira ngo rero buri muntu wese uri muri guma mu rugo, buri muntu wese warambiwe, kuko abantu benshi niyo bandi karakubwira ngo narambiwe, ngo narambiwe, ngo numva iminsi itarimo kugenda. Ariko nkibaza ariko kuki abantu barambirwa, kuki abantu badatekereza ko uyu ari umwanya mwiza wo kubaza Imana ngo ariko Mana ko warubizi ko ibintu bizabaho, uyu mwanya wawugennye mu minsi wangeneye ubuzima bwanjye nkabakiriho mu gihe nk'iki, wagennye ngo aya masaha nyakoresha iki, wagennye ngo iyi minsi nyikoresha iki, iby'Imana izakubwira uzabikore bizungura ubugingo bwawe. Yero ntabwo rero nyigisho yacu uyu munsi kwari kugira ngo mbatere umwete, reka nongere mbabwirire ijambo abafaransa bakunda kuvuga ngo tout finit par finir, ngo byose birangizwa no kurangira, nibi nabyo bizarangira, nibi nabyo bizashira. Ariko ikibazo cy'ingenzi no kumenya ngo ko bizarangira, bizarangira bigusigiye iki? Iyi minsi ufite yo kuguma hamwe, iyi minsi ufite yo gutuza, urimo urayikoresha ute, urimo urayikoresha iki? Ijambo ry'Imana ridufashe, kuko ijambo ry'Imana iteka ryose rihora ritwibutsa, ikabwira ngo mwituza no mu byiringiro, in quietness and rest niho muzakura imbaraga. Reka rero umwanya nk'uyu nguyu tuhindure retreat, tuhindure umwiherero, tuhindure umwanya wo kubana n'Imana, tuhindure umwanya wo gutura mu ijambo ry'Imana, tuhindure umwanya wo gusenga, tuhindure umwanya wo gusengera abantu bacu, tuhindure umwanya wo gupanga akazi. Noneho Imana nizadukingurira imiryango, tuzihute kuruta uko twari kugenda, kuko twabonye umwanya wo gupanga nta n'ibirimo kudushyiraho agahato. Imana ibaho umugisha rero, kandi mugume mu rugo, kandi mukomeze mwirinde, kandi mwe kugira irungu. Inyigisho tumaze iminsi murayizi mu ntego yacu y'uyu mwaka iri mu Efeso ibice bitandatu umurongo wa 13 twise gutwara neza intwaro z'Imana. Uyu murongo uravuga ngo nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Aya ni amagambo meza akwiranye n'igihe nk'iki, kugira ngo murangije byose, kugira ngo muvuye mu rugo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Uyu munsi turasoza inyigisho ku ntwaro ya mbere. Murabizi nababwiye yuko dufite intwaro indwi buri mu Kristo wese agomba kwimenyereza. Nagiye nzisubiramo kenshi kugira ngo ari ufashe inyigisho ari nabumvise zabanje, tuzageze igihe nuwakubaza ngo intwaro indwi z'umukristo ni izihe, umubwire ngo intwaro z'umukristo ni indwi. Iya mbere harimo intwaro eshanu zo kwirindisha, iya mbere harimo agakiza nk'ingofero karinda umutwe wacu, iya kabiri harimo gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, iya gatatu harimo kuri twambara nk'umukandara, iya kane harimo umwete wo gutwara ubutumwa bwiza, iya gatanu harimo kwizera dutwara nk'ingabo tuzimisha imyambi ya kumuriro turaswa na wa mubi. Izo ni intwaro eshanu z'umukristo, intwaro eshanu z'Imana zituma dushobora guhagarara tudatsinzwe uko urugamba rwamera kose. Hanyuma tukagira izindi ntwaro ebyiri turwanisha, izo twita offensive weapons. Bibiliya ikatubwira ngo mutware inkota y'umwuka ariyo jambo ry'Imana. Hanyuma ikaduha iyindi ntwaro ya buri ikigereranyo, Paulo aravuga ngo musengeshe umwuka mu buryo bwose bwo gusenga. Ndagira ngo izi ntwaro zose uko ari indwi uzimenye, kandi uko tugenda twiga wigeze kuzitwara neza, wige kuzirwanisha, wige kuzirindisha. Nongere mbibutse ikintu kimwe gikomeye cyane, nta ntwaro n'imwe Imana yageneye ibitugu kubera impamvu ebyiri zikomeye. Impamvu ya mbere, ntabwo Imana yigeze iteganya ko twebwe tuzahunga Satani, ahubwo Bibiliya yatubwira ngo murwanye Satani ni uzabahunga. Ikindi cya kabiri, Imana ihora itubwira ngo mugendere imbere yanjye, iratubwira ngo iby'imbere mubyiteho jyewe iby'inyuma ndabibarebera. Iki rero ni ikintu kigomba kudutera umwete, ukamenya ngo uko byagenda kose twe tuzakomeza urugamba, ntabwo tuzacogora, ntabwo tuzasubira inyuma, ntabwo tuzacika intege, ntabwo tuzabivamo. Imana ibaho umugisha, kandi mukomeze mugende mu rugendo uko byagenda kose. Imana yacu iri mu ruhande rwacu, kandi kubera ko idusumba ikaturuta, iturindira iby'inyuma kandi ikaturebera n'iby'imbere, ikagenda itumurikira nk'uko Abayisraheli bagendaga igihe bambukaga inyanja itukura. Ndagira ngo rero uyu munsi dusoze inyigisho yacu ku ntwaro y'agakiza, kwambara ingofero nk'agakiza. Twige inyigisho nise gukurikira Yesu, kubera kuko byagenda kose. Inyigisho yacu y'uyu munsi iratwibutsa ikintu gikomeye cyane, ntabwo duhabwa agakiza ngo twigumiraho ngaho, ahubwo duhabwa agakiza kugira ngo dukomeze tugende. Niyo mpamvu iyi nyigisho nayise ikiguzi cyo gukurikira Yesu, the price of following Jesus. Usobanukirwa agakiza kacu nk'uko twabibonye, uko kabonwa
n'uburyo bwo kukagendamo niryo banga rya mbere ryo kunesha Satani no kuyinesha ibigeragezo byose adutega muri isi. Niyo ntwaro ya mbere dufite yo kurwana mu minsi mibi yo muri ubuzima. Ariko reka manze nshimangire iri jambo. Ijambo rivuga ngo nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru abantu bashobora gukirizwamo. Nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru abantu bakwiriye kwishingikirizaho uretse rya Yesu. Niko mu byakozwe n'intumwa ibice 4 umurongo wa 12 batubwira. Ibi ngibi ndashaka kubigarukaho kubera impamvu ikomeye cyane. Ubaza umuntu ukamubwira utariko urakijijwe ati nsengera hangaha. Ndenda kukubwira yuko agakiza katabonerwa mu itorero iryo ari ryo ryose. Agakiza kabonerwa muri Yesu. Ushobora kuba umukristo w'itorero runaka, rishobora no kuba ari n'itorero rinini, rishobora kuba ari itorero rifite umupastori wigisha neza, rishobora kuba ari itorero ryuzura umwuka, rishobora kuba ari itorero ribwiriza abantu bagakizwa, rishobora kuba ari itorero risengera abarwayi bagakira. Ariko kuba urisengeramo ntabwo bikugira umurokore, ntabwo bikuha agakiza, kuko agakiza kabonerwa mu buryo ubanye kandi ukurikira Yesu. Ikindi ubaza umuntu ukamubwira uti se urakijwe akakubwira ngo yewe ngo ababyeyi banjye bari bakijwe kuva mvuka, naravutse nsanga mama na mama na papa bakijijwe, ngo ndetse papa yari umupastori cyangwa yari umuvugabutumwa, ngo na sogokuru yari umuvugabutumwa, ngo na sogokuruza yari umupastori. Ariko nenda kukubwira ikintu kimwe, ntabwo agakiza ari umurage duhabwa n'ababyeyi. Mpora mbibasubiriramo, nzahora mbibasubiriramo, Imana igira abana ntabwo igira abuzukuru. Ugomba wowe kwiyakirira Yesu ku giti cyawe ukamumenya, kuko ntabwo agakiza ari umurage duhabwa n'ababyeyi. Bashobora kudufasha kukageraho ariko ntabwo bashobora kugaduha nk'umurage. Hari abandi wumva ukabawuza utari se urakijijwe ngo ari kubunga iki, ngo ugende umuntu mwiza, ngo ugende mfasha abakene, ngo ugende mfasha abana b'impfubyi, ngo ugende mfasha abapfakazi. Ibyo koko nibyo, ariko ntabwo ari byo biguha agakiza, kuko n'abadakijijwe barabikora. Gusa iyo ukijijwe nabyo biri mu byo ugomba gukora nk'uko tuzabibona ubundi. Ariko cyo nenda kubabwira, agakiza nta rindi zina twahawe munsi y'ijuru dushobora gukirizwamo uretse iryo rya Yesu. Ibi rero ndagira ngo rwose mbanze mbishimangire mbere y'uko tuva muri iyi nyigisho y'agakiza. Nta rindi zina, nta handi hantu, nta kindi kintu munsi y'ijuru twahawe tuzaboneramo agakiza uretse izina rya Yesu. Iki rero ni ikintu gikomeye cyane, kubera yuko agakiza tugaherwa ubuntu kubera Yesu n'umurimo yadukoreye ku musaraba n'amaraso yatwezaho ibyaha byose. Ariko ndagira ngo mbanze nkubaze iki kibazo, ese wigeze wemera kuri umunyabyaha? Wigeze wemera ibyaha byawe? Hari umunsi uzi wigeze wumva urasobanukirwa ko ibyaha ari bibi? Kuko Bibiliya ivuga ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ahandi Bibiliya ikavuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha, niko Imana ivuga. Wigeze wumva uburyo ibyaha byawe ari bibi? Ufata icyemezo wifatiye ubwawe, icyemezo kidakuka, icyemezo kidasubira inyuma, uravuga ngo guhera uyu munsi mfashe icyemezo mvuye mu byaha, ndahindukiye, ngiye kugenda uko Imana ishaka. Ubanze usubize icyo kibazo kugira ngo utazagenda wibwira yuko ufite agakiza kandi utarigeze ukabona. Nongere nkubaze ikibazo, ese hari ubwo wigeze ufata icyemezo wakira Yesu nk'umucunguzi wawe, umwinjiza mu buzima bwawe, uravuga ngo Mwami Yesu, nemeye ibyo wankoreye ku musaraba, nemeye agakiza mperwa ubuntu, kuko ijambo ry'Imana riratubwira ngo abari muri Kristo Yesu ntateka bazacirwaho, kuko nta handi agakiza kabonerwa, ni mu murimo Yesu yadukoreye ku musaraba. Iki nicyo kiduhesha amahoro, iki nicyo kiduhesha umutekano, iki nicyo kiduhesha ituze, kuko amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose. Ariko ni wowe ugomba gufata icyemezo ukakira agakiza. Wigeze ufata umwanya wakira agakiza, wakira Yesu nk'umucunguzi wawe? None nga noneho ndangirize kuri iki ngiki. Iyo ibyo byose umaze kubikora ukagenda uvuga ngo ibyo narabikoze, ngo ibyo narabikoze, wibuke yuko ubuzima butagarukira aho ngaho, ntabwo uhita uparika, ubutangiye urugendo rwo gukurikira Yesu. Haleluya. Twahoze turirimba indirimbo uvuga ngo nshatse kugukurikira Mwami Yesu. Turashaka kumukurikira, turashaka gutera intambwe, turashaka gukandagira aho yakandagiye, turashaka kugenda nk'uko yagendaga, turashaka gusa nawe, turashaka kumutegereza wa munsi yazagaragara, agasanga dutegereje kandi tukirimo kugenda. Igice badusomeye muri Matayo ibice 4 murongo wa 18 kugeza kwa 25 tubona abantu bafashe icyemezo cyo gukurikira Yesu. Umwami Yesu ngo yanyuze ku nyanja asanga abavandimwe barimo kuroba, harimo Petero arimo araroba na mwene se Andreya, harimo na Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se
ngo bari mu bwato na Zebedayo ndetse bapfundikanye inshundura zabo arabahamagara uwo mwanya wasiga ubwato na se baramukurikira no hejuru yahamagaye Petero na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja ko barabarobye arabwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira ndagira ngo twige neza kuri aya magambo twige neza kuri imihamagaro iyo usomye neza kiriya gihe Yesu yahamagaraga ababigishwa be bigomba kuba byari biryoshye kumukurikira kubera ko baratubwira ngo Yesu agenderera bigariraya hose abigishiriza mu masinagogi yabo ababwira ubutumwa bwiza bw'ubwami akiza n'indwara zose n'ubumuga bw'abantu inkuru ye yamamara Isiriya yose bamuzanira abarwayi bose n'indembe barwaye indwara zitari zimwe nabatewe n'abadayimoni n'abarwayi bicuri n'ibirema arabakiza abantu benshi baramukurikira bavuye Galilaya ni Dekapoli ni Yerusalemu ni Yudaya no hakurya ya Yorodani muri kino gihe nuwazana Yesu nuno munsi abantu benshi bamukurikira kubera yuko iyo urebye uko Yesu yagendaga akiza abarwayi bose yirukana abadayimoni atubura imigati bakarya akora ibindi bintu abantu bose bamugendaga inyuma ariko ikibazo tugomba kwibaza aba bantu bose bakurikiraga Yesu bamukurikiraga nk'abamukuriye cyangwa bagendaga nk'abafana murabizi buriya hari abantu bakunda amakipe bagakunda kureba umupira bagakunda gufana ariko hari abantu bamwe muzabyitegereze iyi kipe iri mu kibuga bakayitera igitego abafana baraceceka iyo bayiteye icya kabiri noneho barakonje iyo bayiteye icya gatatu bona bamwe batangiye kwigendera abantu benshi nabo hari ubwo bakurikira Yesu nkuko bakurikira bugasanga n'abafana aba bantu benshi bakurikiraga Yesu bamukurikiraga nk'abafana ndetse nibwira ko naba Petero batangira kumukurikira baravuga ati byari byo byose uyu mugabo ukora ibitangaza uyu mugabo ukiza abarwayi uyu mugabo uhagurutsa agahumura impumyi akazibura amatwi y'abatumva uyu nguyu ni umuntu dukwiriye gukurikira kuko ari cyo tuzamushituraho reka mbere iki mpamvu mbivuga hari umunsi Petero yamurebye aramubaza ati ariko mwami ko twagukurikiye ibi bintu byawe tuzakuramo iki ko twagukurikiye tugasiga inshundura zacu tugasiga abagore tugasiga abana tugasiga amasambu tugasiga business what is in it for us tuzakuramo iki abantu benshi uzasanga muri no minsi bafite bene uwo mutima niyo ugiye mu murimo w'Imana ndibuka njya kuba pastori hari abantu benshi bambaje ngo ariko ko warofite akazi keza biri ugiyemo uzakuramo iki kuko abantu benshi nuko batekereza yuko tugomba gukurikira Yesu iyo bimeze neza tugomba kugendana nawe yarimo gutubura imigati tugomba kugendana nawe yarimo guhagurutsa abamugaye tugomba kugendana nawe yarimo gukiza indwara tugomba kugendana ariko ntabwo abantu benshi bajya batekereza ko hari icyo azabasaba nibatangira kumukurikira aha rero niwe wavamo ikibazo gikomeye cyane kuko muri ino minsi hari abakristo b'ikinyejana abo njya nita abakristo b'ikinyejana bafite n'abavuga butumwa b'ikinyejana bafite n'abahanuzi babo b'ikinyejana yatangiye kumugubwira arakubwira ati ubu ngubu ndakubonye Imana ikuzamuye ndakubonye Imana ikujyanye muri Amerika uretse ko muri ino minsi bitoroshye kubera coronavirus ariko usanga kenshi ben uwo muntu usenga gutyo ubwiriza gutyo uhanura gutyo usanga ari ufite amasigisi kubera iki arabizeza ibitangaza abo nibo nita abahanuzi n'abigisha n'abakristo b'ikinyejana cyangwa ba viziyo kabura ati rwose ubu Kristo ugomba kugira vizio ukagira VAT ukagira inzu nziza wa yaguhanurira akaguhanurira kugiye kubona imodoka nini giye bijya binantangaza cyane nange barazimpanurira ndakambwira ati rwose nabonye Imana iguhaye ikimodoka uretse ko rwose mbibwira uzabimpanurira zabagize ingorane kuko icyambere gese inkundi y'imodoka binini kandi cyakabiri ndi mutoya rero umuntu ungana nkanje kumuha ikimodoka kinini akajya agendamo wenyine n'ukwangiza ariko ibyo bintu abantu baraza rwose bakakumvisha yuko Imana iri muri gahunda irimo iragupangira kandi aho bukera urakibona gihagaze imbere y'iwawe nkabona ariko yewe ugomba kuba urimo gusengera ibyo ntasengera kubera iki kubera ko abo ni abakristo ba viziyo abo ni abahanuzi ba viziyo bashaka ngo gukurikira Yesu tumukurikire igihe biryoshye tumukurikire yarimo gutubura imigati tumukurikire yarimo ariko Yesu agahindukira akababwira ngo umva rero mbabwire ibyo bintu murimo kwibwira siko bimeze tambere yabwiye ba Petero yabwira ngo nimusige inshundura zanyu n'amato yanyu muze munkurikire hari igitambo
hari ikiguzi tugomba gutanga kugira ngo dukurikire Yesu. Ntabwo akagakiza kacu ari ukugenda ku idembe, kuko hari ibintu Yesu azagusaba kureka. Ibya mbere azagusaba kureka, azagusaba kuva mu byaha byawe. Ariko ibindi bikomeye cyane kurutaho, azagusaba kwemera gutegekwa nawe akaba umwami wawe. Dore ikintu kigoye abakristo muri kino gihe mu gakiza. Abantu benshi bakunda Yesu w'umucunguzi, wa wundi ukuvana mu byaha, wa wundi uguha V8, wa wundi uguha inzu, wa wundi uguha umugabo, wa wundi uguha visa ukajya muri Amerika ukajya Burayi. Ariko ntabwo bakunda Yesu ugushyiraho amabwiriza ukubwira ngo ubwo utangiye kunkurikira va mu byaha, ubwo utangiye kunkurikira ngwino ukorera Imana. Hari ibiguzi Yesu asaba abantu bagiye kumukurikira. Reka mbaho urugero rushimishije cyane. Hari igihe abantu baje bakurikira Yesu muri Ruka igice cya 9, noneho baraza baramwegera. Umugabo umwe aramubwira ati umva rero umwami Yesu, nakwitegereje kabisa, nsanga kugukurikira ni investment, harimo inyungu, harimo ndagukurikira tu aho uri bujye hose nanjye ndajyayo. Muri Ruka igice cya 9 umurongo wa 57 aramubwira ngo bakiri mu nzira, umuntu aramubwira ati ndagukurikira aho ujya hose. Yesu aramubwira ati ingunzu zifite imyobo n'ibiguruka mu kirere bifite ibyari, ariko umwana w'umuntu ntafite aho kurambika umusaya. Uyu nguyu we nta nubwo watubwira ko Yesu yamubujije kumukurikira, we yamuhaye kondisiyo. Aramubwira ati ariko wa mugabo we ubwo urimo gushaka kunkurikira, nurebe ngo nkore ibitangaza, nurebe ngo ntubure imigati, ubu ngubu singiraho ndambika umusaya. Kandi muzitegereze koko mu buzima bwo ku isi ntaho batubwira ko Yesu yigeze atunga inzu, ntaho batubwira ko yigeze atunga ifarasi, ntaho batubwira ko yigeze atunga amafaranga menshi. Yesu yagendaga afite ubushobozi bukomeye bwo gukora ibitangaza, ariko ntiyigeze abigira intego y'ubuzima bwe. Yamaze kubimubwira, umva icyakurikiyeho. Ntaho batubwira ngo uwo mugabo yaramubwiye ngo uko byagenda kose ndagukurikira. Agomba kuba yarakase aramubwira ngo ya, niba utagira aho urambika umusaya ntabwo ndi bugukurikire. Hanyuma ngo maze abwira undi, uyu noneho ni Yesu we wamubwiye ngo abwira undi ati nkurikira. Nawe ati databuja, numvise ibyawe bikomeye, reka mbanze ngende mpambe data. Abantu benshi bajya bibaza bakavuga ngo ariko uyu muntu ngo Yesu yaramuhemukiye. Ngo Yesu aramubwira ati reka bapfuye bihambira bapfuye babo, ariko weho genda ubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana. Wakwibaza ute ko umuntu yari kuba ari mu kiriyo, yasize se yapfuye, araza abwira Yesu ati reka mbanze njye guhamba data. Yesu aramubwira ati oya, iyo usaba yapfuye ntabwo uri hano. Aramubwira ati oya, ibyo ngibyo ni urwitwazo, ngwino unkurikire ujye kubwiriza abantu ubwami bw'Imana. Sinzi niba uyu nguyu yaragiye anezerewe cyangwa yaragiye ababaye, ariko yaratangiye gutanga impamvu. Ndenda kukubwira ikintu gikomeye cyane, ntuzakurikire Yesu ukuruwe n'indamu. Ngo njya mbibona abantu benshi murabizi, uretse ko leta yabikuyeho, ababa muri Kigali mwebwe murabimenyereye. Hari igihe hano muri Kigali habaga imvugo nangaga cyane, abantu bari barihangijeho kuvuga ngo ariko ngo umuntu abura icyo akora ngo akabura naho ashinga itorero. Ukumva gushinga itorero ni nk'aka business, akumva rwose ko azashinga itorero abantu bakaza bakajyamo, business ka blooming ikazamuka, kashi zikaboneka. Ariko reka mbabwire, nujya mu murimo w'Imana ugakurikira Yesu kubera ko arimo gukora ibitangaza, ugakurikira Yesu kubera yuko arimo gutubura imigati, ugakurikira Yesu kubera ko arimo gutubura amafi, ugakurikira Yesu kuko arimo kumukomera amashyi, umunsi bazamushyira ku musaraba uzamwihakana. Kuko Yesu yabwiye abigishwa barabwiye ati oya, ibyo ntibiza ntimuzanwe n'ibyo ngibyo, kuko uru rugendo tugiyemo ni intambara, ni urugendo rusaba ibiguzi, ni urugendo rusaba ibitambo. Umva undi ngo nuko undi muntu nawe aramubwira ati ndi bugukurikire databuja, ariko reka mbanze mare gusezera kubi wacu, njye gusezera kubi wanjye, reka mbanze ngire ibyo njya gutunganya. Ngo Yesu aramubwira ati nta muntu ufashe isuka ureba inyuma ukwiriye ubwami bw'Imana. Hari abantu benshi mu gitabo cy'umugenzi aho umugabo witwa Magambo, oya Magambo nyamugirya nino, ngo nyamugirya nino ngo yagendaga agana mu ijuru ngo ariko areba mu isi. Hari abantu benshi bagenda batyo, akakubwira ati ndimo ndajya mu ijuru, ariko wareba imitekerereza ye, wareba imyumvire ye, wareba imikorere ye, ugasanga umutima we utumbiriye mu isi. Hari ibintu byinshi yanze kurekura, hari ibintu byinshi yanze kuvamo, hari ibyaha byinshi yanze kurekura, hari ibyaha byinshi yanze kwikuramo. Kubera iki? Aravuga ngo ibi byaha
nibyo bimbeshejeho, ibi byaha nibyo binyohera, ibi byaha nibyo binezeza. Ndenda kukubwira mwene data, niba ugiye gukurikira Yesu hari ibyo ugomba kurekura, niba ugiye gukurikira Yesu hari ibyo ugomba kuvamo. Reka rero turebe uko bigenda. Icya mbere, hari ibintu bitatu aba bigishwa ba Yesu yabahamagariraga. Icya mbere gikora abantu benshi, iyo Yesu aguhamagaye, yego koko akwezaho ibyaha byawe, yego koko akubera umucunguzi ko yagiye kumusaraba ku bwacu, ariko aratubwira ngo noneho ngwino ube umugaragu wanjye unkurikire. Muri Matayo igice cya 16 murongo wa 24 abidusobanurira neza, aratubwira ngo umuntu nashaka kunkurikira hari ibyo agomba gukora. Matayo ibice 16 kuva ku murongo wa 24 aravuga ngo, maze Yesu abwira abigishwa bati, umuntu nashaka kunkurikira number 1 yiyange, yikorera umusaraba we ankurikire. Kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe kubwanyu kubwanjye azabubona. Kandi umuntu byamumarira iki gutunga ibintu byose byo mu isi niyaka ubugingo bwe? Cyangwa umuntu yatanga iki gucungura ubugingo bwe? Kuko umwana w'umuntu azaza n'abamarayika be afite ubwiza bwa se, agahera ko yitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Iri ni ijambo rikomeye cyane, kubera yuko ubwo Yesu yigishaga abigishwa yarabwiye ngo umuntu nashaka kunkurikira hari ikintu cya mbere agomba gukora, nabanze yiyange. Ntabwo ari ukwiyanga ngo yiyahure, ntabwo ari ukwiyanga ngo yice, ahubwo mu yandi magambo ni ukuvuga ngo banza uhindukire ibyo wakundaga byose, bya bindi byitwaje. Nicyo kibazo gikomeye cyane dufite, nabanze abambe ikintu kitwaje, ibintu byanjye, ubutunzi bwanjye, ubushake bwanjye, ibyanjye, gegegewe, nge n'ibyanjye, nge nabanjye, gewe. Iri jambo ni ijambo iteka ryose usanga rituma abantu badakurikira Yesu nk'uko bikwiriye. Njya mbwira abantu, ukabwira umuntu utariko, iyo mitekerereze ntabwo ihuye n'ijambo ry'Imana, ngo ariko Imana igomba kubyumva, ngo nge niko ntekereza, niko utekereza, ariko Yesu yaravuze ngo ya, uwoje utekereza atyo. Yesu arakubwira ngo uwo muveho, ikorera umusaraba ubanze umubambeho, ubambe ubushake bwawe, Imana nivuga wumvire, nitege kukurikira. Iki nicyo kibazo gikomereye abantu benshi kugendera mu gakiza. Benshi barakavuga mu magambo, benshi bakunda Yesu nk'umucunguzi, ariko gukunda Yesu nk'umwami, ukemera kuva muri jye, ukemera kuva mu kwiyemera, ukemera kuva mu kwirata, ukemera kuva mu gukomerwa amashyi, ukemera kuva mu gushimwa, binanira abantu benshi, biratugora. Natwe tubwiriza biratugora, muzitegereze aka kantu kitwa jye muri kamere zacu, karatugora mu gukorera Yesu. Kuko igituma abantu benshi bagenda uko Imana igenda imuzamura, akarushaho kugorana, akarushaho kuruhanya, akarushaho gukora, ariko yitarura abantu. Dukunda gushimwa, dukunda gukomerwa amashyi, dukunda escort, dukunda abadutwaza, dukunda abatuvuga, dukunda abadushima. Ariko Yesu akavuga ngo, niba ushaka kunkurikira icya mbere, banza wikorera umusaraba wawe, uze ubambeje. Buriya umuntu bitubwira neza ni Paulo yandikira Abafilipi, arababwira ngo jyewe buriya nabambyeje. Abafilipi igice cya 3 Paulo arabandikira, reka tuwasome mu Bafilipi igice cya 3 kuva ku murongo wa 7. Paulo aravuga ngo, nyamara ibyarinda mu yanjye nabitekereje ko ari igihombo ku bwa Kristo, ndetse n'ibintu byose mbitekereza ko ari igihombo ku bw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Kristo Yesu. Ku bw'uwo nahombye ibyanjye byose, ndetse mbitekereza ko ari amase kugira ngo ndonke Kristo kandi mboneke ko ndi muri we, nafite gukiranuka kwanjye kuva ku mategeko, ahubwo mfite ukuzanwa no kwizera Kristo. Ariko gukiranuka kuva ku Mana guheshwa no kwizera, kugira ngo menye n'imbaraga zo kuzuka kwe no gufatanya n'imibabaro ye, no kujya nshushanywa no gupfa kwe ngo ahari ngere ku muzuko w'abapfuye. Paulo aravuga ati, ubu ngubu ngiye ndimo ndaharanira kwica ubushake bwanjye, hagasigara ubushake bwa Kristo. Mana niba byashobokaga ngo twese bidufashe, tuve mu bintu byo kwiyemera, tuve mu bintu byo gushaka gushimwa n'abantu, tuve mu bintu byo gushaka gukomerwa amashyi. Njyewe njya mbwira abantu, aho kugira ngo isi nkomere amashyi,
mwijuru bifashe kwitama bumiwe nahitamo kwisa impekenyera amenyo ikantera mu buye ariko mwijuru barimo kunkumera amashyi kuko iki nicyo kintu gikomeye kinani abantu bose usanga dushaka gushimwa n'abantu usanga hari ibyaha dukoreshwa no gushaka gushimwa n'abantu ariko Yesu aratubwira ngo niba mushaka kunkurikira mubanze mupfe kuri kamere zanyu mubanze mupfe ku bushake bwanyu muze munkurikire icya kabiri kijyana no gukurikira Yesu kiri muri ayo magambo guhinduka tugasa na Yesu iyo ugenda ukurikira Yesu Bibiliya ibitubwira neza ahantu henshi mu Baheburayo igice cya 12 batubwira abantu bagiye bareka ibintu byinshi bakavuga ngo aba bantu ngo babakerezaga inkero ngo abandi babicishije inkota ngo abandi barabatwitse n'imiriro ngo ariko banga kuva kwizima ngo kuko bifuzaga kuzabona iyo si yindi kuko bari bakurikiye Kristo none bakatubwira ngo igice cya 12 ngo ubwo dukikijwe n'igicu cy'abahamya bangana baryo ngo noneho natwe tubigane ngo twiyambure ibituremerera byose ngo n'icyaha gishobora kutwizingiraho vuba ngo dusiganirwe aho dutegekwa dutumbire Yesu wenyine haleluya ngo uwo niwe banze ryo kwizera kwacu kandi niwe ugusohoza rwose dutumbiriye Yesu wenyine twiyambura ibituremerera byose ahandi Paulo akandikira Abakorinto mu rwandiko rwe rwa 2:3-18 ngo twebwe dutumbiriye Kristo mu maso wacu hadatwikiriwe ngo tugenda duhindurwa tugasa nawe ngo tukava mu bwiza tujya mu bundi haleluya hanyuma Yohana mu rwandiko rwe rwa 2:3 akandika akavuga ngo ni murebe urukundo ruhebuje data wa twese yadukunze rwatumye twitwa abana b'Imana ngo kandi koko niko turi ngo bakundwa ngo uko tuzasa ntikurerekanwa ngo ariko niyerekanwa tuzasa nawe ngo none ngo wifitemo ibyo byiringiro ngo yiboneza nkuko nguwo aboneye iki rero nicyo cyitwa gukurikira Yesu kugenda wishushanya nawe kugenda ushaka gusa nawe muri byose hari indirimbo tujya turirimba nkunda cyane y'188 iravuga ngo ndashaka gusa nawe ariko yagera hepfo akavuga ngo nyamara sinsa nawe ngo bose barabize ngo none mukiza mwiza umfashe nse nawe byukuri aya ni amagambo yarakwiye kuba yacu mu gakiza kacu tukamenya ngo gakiza kacu ni ukugenda tumaranira gusa na Yesu njya nkunda kubibabwira kenshi kimwe mu bibazo tuzagira nitugera mu ijuru nk'abakristo kimwe mu bibazo tuzagira nitugera mu ijuru nk'abapastori ni ukugerayo dufite abakristo badasa na Yesu hari umugore umwe w'ahantu hamwe yabyaye umwana usa n'abashinwa none warababwira tumva ndababwira abantu b'Imana ati najyaga mpagarara ku muhanda nkabona abashinwa baciyeho nkabaseka ati none nabyaye umwana usa nawo ngira ngo natwe Imana izatubaza ati ariko se mwasetse bande ngo mubyara abana basa barya kubera yuko Imana ishaka yuko abakristo bose basa na Yesu Imana ishaka yuko nawe mu Kristo usa na Yesu usa nandi usa na Yesu cyangwa usa na Satani iki ni ikibazo dukwiye kwibaza kandi twisubiza hanyuma icyanyuma ubwo Yesu yahamagaraga abigishwa be yarabwiye ngo nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu gukurikira Yesu ntabwo ari kuza tukaba abanyabute aradutuma akakubwira ati genda uzenguruke mu isi ubwira abandi by'agakiza genda ujye kunkorera kuko ubwo Yesu yaramaze kuzuka yahamagaye abigishwa be arababwira ngo abasobanurira ahereye kuri Mose n'abahanuzi muri Ruka 24 kuva ku murongo wa 44 ngo abasobanurira ahereye kuri Mose na Zaburi n'abahanuzi bose ngo abereka ko ibyahanuwe byose ari we byavugaga ngo arangije arababwira ngo noneho igihe kirageze ngo abari mu isi bose babwirize ubutumwa bwiza bwo kwihana ibyaha no kubabarirwa kandi bibonerwa muri Yesu Kristo wenyine hanyuma arababwira ngo kandi nimwe bagabo bo guhamya ibyo ngibyo arangije muri Matayo igice cya 28 kuva ku murongo wa 16 aravuga ngo nahawe ubutware bwose mu ijuru no mu isi none mujye mu mahanga yose mubahindura abigishwa banjye mubabatize mu izina ry'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera nimurangiza mubigishe kwitondera ibyo nabategetse byose ngo kandi dore ndi kumwe namwe kugeza ku mperuka y'isi aya magambo yose atwereka yuko iyo utangiye gukurikira Yesu urabanza ukamumenya ukava mu byo waruhugiyemo ukava mu byo warurangariyemo warangiza akaguhindura ugasa nawe warangiza akagutuma kugira ngo ujye kuzana abandi nabo base nawe none mwene data wumvise ijambo turimo turasahuza iyi nyigisho kukwambara ingofero y'agakiza buriya impamvu batubwira ngo twambara agakiza nk'ingofero nuko iteka ryose iyo ubonye umuntu
ikintu cy'ambere ubona ni umutwe we. Iyo abantu bakubonye wambaye agakiza nicyo basigarana. Iyo abantu bakubonye ugendana agakiza usa na Yesu nicyo basigarana. Iyo abantu bakubonye babona iki? Iyo abantu bakubonye babona usute. Iyo abantu bakubonye babona usa nande. Ese babona Yesu muri wowe cyangwa babona Satani? Nagira ngo uyu munsi niba wumvise umwuka w'Imana avugana nawe kutari wakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami wawe, uyu munsi ufata icyemezo umubwire ngo mwami Yesu ngaha ndaje numvise ijwi ryawe none ndakwitabye. Kandi niba warakiriye Yesu ukaba wagenda gukundi ukumva ugomba kugenda wemerwa ukomerwa amashyi ushyirwa hejuru, wibuke ko uyu munsi ugomba guca bugufi ukareka Yesu akaba ari ugaragara wenyine, utangira uhinduke use na Yesu. Kandi niba wari waranakiriye Yesu ukaba wicaye ntacyo urimo gukora, wibuke ko dufite umuhamagaro wo gukorera Imana no kumenyesha Yesu abandi bose. Imana ibahe umugisha, Imana ibafashe kumvira ijambo, Imana idufashe twese kurigenderamo mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka dusenge Imana dusoza amateraniro yacu. Kandi nk'uko mpora mbibibutsa, iri ni iteraniro ryo ku cyumweru, turakomeza dukore nk'abari mu rusengero nubwo turi muri guma mu rugo. Nyuma muraza kubona nimero duturiraho, hanyuma mutanga amaturo yanyu kugira ngo tuzakomeze gukora umurimo w'Imana. Ibi nibirangira kandi agira ngo nshimire abakristo bacu rwose, abanyaremera muri aho Kristo bitangaza, kuko niturangiza iyiguma mu rugo imirimo yacu izihuta kubera yuko turimo gukomeza kwitanga kugira ngo umurimo w'Imana ugende neza. Ndabibashimira ari abari hano muri Kigali ndetse n'abari hanze, ko turabafite bari muri Amerika, turabafite bari muri Canada, turabafite bari mu Burayi, mu bihugu bitandukanye, kandi bose bibona muri ubu butumwa, kandi bose bakomeza gushyigikira umurimo w'Imana. Simbibabwiriye yuko dushaka amafaranga rwose, icyo cyose cyo dushaka ariko turashaka gukora umurimo w'Imana kandi ukenera amafaranga. Gutura rero ni umuco wacu nk'abakristo, iyo duteranye turatura, kandi ntabwo ari uko tuba dushaka kuvuga ngo reka dukuremo umutungo ku bantu n'ibindi, nta n'imbabazi mbisabira kuko ndi umupastori kandi biri mu kazi kanjye guhugura abakristo ngo dukore umurimo w'Imana. Kandi nanjye ibyo mbabwira ndahindukira nanjye nkabikora. Imana ibahe umugisha rero, dusenge Imana hanyuma dukomeze dukorera Imana dukurikira Yesu. Icyumwe uku kwezi kuje ku kwezi kwa kabiri tuzatangira kwiga inyigisho ivuga ngo gutwara kwizera, oya gutwara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Kwizera bizaza mu kundi kwezi, gutwara kwambara gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Gukiranuka kwacu kubonerwa muri Kristo Yesu, gukiranuka kwacu mu mirimo dukora, gukiranuka kwacu kubw'amaraso ya Yesu, gukiranuka kwacu kubw'umusaraba wa Yesu, nibyo tuzabona muri uku kwezi kwa kabiri. Mube mubitegereje, ku cyumweru tuzabitangira. Imana ibahe umugisha. Dusenga Imana. Turagushimye Mwami Imana yacu, ndizera ntashidikanya yuko uri buhe umugisha ijambo ryawe, ariko kurutaho ugaha umugisha abantu baryumvise. Ndasengera umuntu wese wari utarasobanukirwa neza ibijyanye n'agakiza, kuko ntabwo dushobora kugenda neza muri uru rugendo tutaratangiye neza. Mwami, mu gitabo cy'umugenzi tubonamo umuntu wari urimo kugendana n'abandi ariko yarasimbutse urukuta. Ndasengera umuntu wese utarageze ku musaraba, utarakiriye agakiza, utarakwakiriye nk'umucunguzi n'umwami, ngo uyu munsi umubere umunsi wo guhinduka, umubere umunsi wo kugukurikira, umubere umunsi wo kukwakira, kandi ube umunsi wo kugendana nawe. Twese uko turi uduhindure duse nawe, twese uko turi utwambike imbaraga z'umwuka, twese uko turi uduhagurutse dukora umurimo wawe. Uho umugisha ubwoko bwawe, uhabwe icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru, kandi abarambuye amaboko dutanga amaturo, urambura ikiganza cyawe uduhe imigisha yose wasezeranije abakubahisha ubutunzi bwawe. Uho umugisha umurimo wawe turimo gukora, uzi ko hari byinshi tugomba kurangiza, uzi ko hari byinshi tugomba gutunganya hariya kuri uru rusengero, ariko ndasenga ngo iyi coronavirus uyihutishe kuyikura mu nzira kugira ngo natwe dushobore gukora umurimo wawe tutabangamiwe, haba ku rusengero, haba hanze yarwo, haba mu ngo zacu, haba n'ahandi. Hasigaye izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze aho turi hose, mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo. Twongeye kuvuga ngo umugisha utanga, umugisha w'Imana ishobora byose, umugisha w'Imana Data n'Umwana n'Umwuka Wera ubane natwe twese aho turi hose, mu ngo zacu naho tugenda hose, mu izina rya Umwami wacu Yesu Kristo. Amen.